amahoro y'Imana kuri wowe ukurikiye iyi channel All Mining Update, nkuko twabyemeje rero kugira ngo tubahereze update ku gihe. Iyi ni update y'ibije mu kanya gato gashize ya Omega Network, ubu niyo tugiye kubahereza. Tumaze iminsi dutangiza CBDC, ariko tukaba dutangira ne Omega kugira ngo tugendane ku muntu wese usanzwe ukora mining ya Omega. Omega irerekana yuko guhera ejo ku itariki ebyiri z'ukwa gatandatu mining izatangira, nako I mean KYC nkuko mubyibonera neza rero mu kirango cyabo, n'ubundi ni twita yabo iri official, nayo wajya ukabyibonera. Bimaze amasaha 5 basohoye iryo tangazo ko KYC izatangira ku munsi w'ejo ku itariki ebyiri. Ubwo rero abantu mwayikoze mwese mube tayari ejo kugira ngo tuyikore. Noneho hano hari link yerekana ibyo umuntu asabwa kugira ngo uzapasinge KYC yawe. Tudatinze reka tubigeho kugira ngo tubashe kubisobanukirwa twese, ejo hatazagira umuntu ucikanwa no gukora KYC. KYC tuzayigenderemo neza mu buryo bwose bushoboka, nkuko muri kubibona ko ni KYC instruction for Omega Network, ni amabwiriza nyine agenga gukora KYC kuri Omega Network. Babanza basobanura KYC nyine ibyo ari byo. Hano batwereka uburyo inzira ugomba gucamo. Inzira ya mbere berekana hano igaragara ni uko berekana ko verification ahantu ugomba kuyibona ko ihari ni igihe ugiye muri application yawe ya mining ukajya kuri menu twadukone dutatu dutambitse, ukabona ahantu handitse user verification. Icyo gihe ubundi ubu muri kino gihe ujya ukabona handitseho ngo not yet. I think buri wese yagiye harabibona abanditseho ngo not yet. Reka tubikore mubibone uko bimeze kugira ngo twese tugendane mu bintu twakoze bigendeye hamwe. Iyo ugiye mu kureba aho KYC yemerewe gukorerwa, iyo uhageze nababwiraga kuri dukane dutatu ngutu hejuru dutambitse dukandaho, ukaza kuri profile. I think murayibona profile, murabibona hano ngo verify your account, batwereka ko iri not yet. I think you have see, barabikwereka ko izatangira nago byemewe, bakwereka ko iri not yet. Icyo gihe rero hano izaba yamaze gufunguka byemewe, usangemo notification ikwemerera gukomeza gukora KYC. Icyo gihe ibintu badusabye berekanye ko umuntu agomba kuba yujuje ni ibi biri hano muri kubibona: full name, kuba amazina yawe nyine uyazi neza kandi no kuyandika, country region y'igihugu, ibyo ni ibintu byoroshye, indangamuntu yawe se cyangwa passport ugomba kuba ubifite hafi cyangwa se pirime icyo wakoresha cyose, amafoto personal photo urumva ni amafoto yawe yawe ari yawe wifotoye, na Omega Network address urumva ni byo bintu bikenewe kugira ngo uzapasinge neza KYC ya Omega Network. If you turn, you will see the KYC registration request information. It is not you turn, you may have to wait. Igihe ugiye hariya ukabona ntago KYC wemerewe nawe uri kubibona haracyari hira not yet, ugomba gutuza ugategereza ugategereza kiza kuza nyine. Ntago icyo gihe uba uri mu bahiswemo nyine mubari muri abo system yahisemo, ugomba gutegereza ikazaza. You have to wait. Ugomba gukora za document zawe nkuko hano babyanditse, ugomba kubyuzuzamo neza amazina yawe, igihugu, document number zawe byose ukashyiramo, na wallet address ugomba kubishyiramo neza nkuko mubibona hano bari kubitwereka, amazina ajya aho igihugu kijya, aho ID number ijya, aho Omega address ijya, ugakomeza ku next step. Hariho na verification imenyerewe kuri za Satoshi na Pi Network, na hano kuri Omega iriho ya verification ya face verification. Iyo verification murayibona neza cyane hano iriho nayo yo kujya muri uburyo bwa kamera nyine ikagu reservinga, bakagutegeka uburyo ugomba kuba urimo
ntibari kukubwira ngo wenda asama ukabikora. I think abantu bakoze KYC ya kuri Pi cyangwa se kuri Satoshi barabizi ibingibi, barabisobanukiwe cyane. Ubwo rero ukabikora neza mu buryo bwize, ikindi ngombwa nuko wamaze guhabwa amakuru y'uburyo ibintu bigomba kugenda. Ubwo rero na yindi numwejo uyu maze gukora submit urategereza bijya muri review, nkuko dusanzwe tubizi kuri Pi Network hajya bijya muri review bakabanza akareba account yawe niba nta makosa arimo, nyine ibyo ni ibintu musanzwe mumenyereye. Ubwo bakabanza bakareba bakakubwira yuko utemerewe gusharinga link with other, nawe wemerewe gufata kwa kundi udufata n'ama screenshot urimo gukora KYC ngo ugiye kuyaha abantu. Ibyo ntago byemewe ngo kugira ngo yerekane ko uri gukora KYC. Ibi ntago byemewe, ugomba gukora KYC ku giti cyawe ikarangira. Cyokora waza muri groupe ukabwira abantu uti wenda nje nakoze KYC mu magambo, apana kubavuga ngo wenda ndi kwifata mfashe screenshot ese mfashe link ngo ndohereje ngo yo guca ngo umuntu agakore KYC. Ibyo ntago byemewe. Ikindi nabonye batanga amasaha atatu ukimara guhabwa KYC, amasaha atatu uba wemerewe kuyikoramo. You have three remaining opportunity to verify, please complete your verification process. Ugomba kuyiverifyinga mu masaha atatu ukimara kubona ko wahawe KYC. System hit itangira kukubarira. I think no kuri Pi biba byabagaho mbere, niba n'ubu bikiriho sinzi, bakakubarira igihe kugira ngo ubusoje gukora KYC byose wabisoje. Iyo usoje gukora KYC yemewe, uhabwa iki kimenyetso. I think twese turi kukibona, murakibona cya verification successful, kikwereka ko wamaze gukora verification yawe neza. Icyo ni kimwe. Ubwo rero na yindi ntumwa ejo guhera ku itariki ebyiri abantu muzatangire kujya mucekinga muri account zanyu za Omega Network ko mwahawe KYC. Na yindi ntumwa tariki n'ebyiri mwabibonye ka rero tariki twahawe twese itugaragarira twese. Ikindi kintu mugomba kubahiriza nk'abantu tuba turi mu mushinga umwe, gukurikiza iyi Omega social medias ahantu baboneka. Ubaye ufite telefone yawe ufitemo Twitter, Facebook, iyo bita Telegram, wemerewe kubakurikirana live isaha ku yindi makuru babonye ukabona nawe mu ba mbere mu kuyabona. Icyo nicyo kintu cya mbere kizabafasha kugira ngo buri wese yimenyere amakuru. Rero natinze murumva yuko gahunda ari gahunda ubwe. Na yindi numwe ejo kuwa kabiri, ejo I think kuwa gatanu ku itariki ebyiri twese na yindi numwa ni ukujya gukora KYC ya Omega ku bantu muzaba mwatangiye kuyihabwa. Mbibutsa ko kutinda kwawe ariko guhombya na mugenzi wawe, kuko buriya niba system itanze mu gihugu winda n'urugero KYC jana ukanga kuyikora, uburi kubangamira abandi bantu batarayihabwa. System ibikeneye kubona ko abantu bamwe bakoze KYC bavuyeho ikayiha abandi. Nicyo rero mugomba kubahereza, mwite kuri ibintu bisabwa. Nta kindi kintu kiri kigoranye kirimo, mugomba kubyubahiriza. Reka mbifurize rero gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu. Izindi update turakomeza tuzibagezeho uko ziri kugenda ziboneka, yaba kuzi kuri All Mining, mining zose muzi tu mining azishoboka, tugomba kujya tubaha update binyuze kuri channel. Ubaye utarakora subscribe wayikora ugakanda ku kazogera kugira ngo video nshya dushyizeho ujye uba mu ba mbere mu kuzibona. Ciao ciao kandi bihe byiza.